Iki ni igikorwa cyo gufasha umwe mu batishoboye utuye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gahanga, mu mudugudu wa Rugasa. Precision TV yari imaze igihe ikusanya ubufasha buzagenerwa uyu muryango, dore ko ubuzima babayeho butoroshye. Ni umuryango ugizwe n'abantu munani harimo n'umubyeyi wabo. Uko mubibona hano, ni umuryango ugizwe n'abantu munani harimo n'umubyeyi wabo. Ni umubyeyi w'umupfakazi afite abana barindwi, urumva abayeho mu buzima bubi. Tukaba twarifuje twarakoze igikorwa cyo kwegeranya inkunga nk'uko dushoboye, turi kumwe na Tasconea, Precision TV ndetse n'abandi ambasaderi ba Precision TV mu Rwanda nk'uko muri kubibona. Tukaba twarakusanyije inkunga nk'uko tubishoboye kugira ngo tubashe gufatira uno muryango utishoboye. Uyu mubyeyi nyuma yo gushyikirizwa ibiribwa, ibyo kwambara, mituweli ndetse n'ibikoresho by'isuku, yavuze ko hari impinduka zigiye kugaragara ku buzima bw'uyu muryango. Igikorwa cyakozwe ni cyiza, ikintu kiranyunganiraho ni uko ndi buteke nkagaburira abana, kuko rwose nta kintu nari nibitseho. Ubwo rero ndashima ko Imana hari ikintu yankoze, kandi yanakoze n'ubundi izagomeze gakora mu buzima bwa buri munsi. Icyo ni cyo nshima. Desire uhagarariye Precision TV nawe yahamije ko hari impinduka zigiye kuba ku buzima bw'uyu muryango. Iyo hari igikorwa gikorewe umuntu utishoboye cyangwa se n'undi muntu uwo ari we wese, birumvikana hari impinduka ziba umuntu uriya muryango. Haraza kugira impinduka kuko niba abonye mitiwere, ubwisungane mu kwivuza, akaba yabonye ibyo arya ndetse n'ibyo yambara, birumvikana ko hari impinduka ziribuze kubaho ku muryango by'umwihariko. Catherine, umuyobozi w'umudugudu wa Rugasa, yashimiye byimazeyo Precision TV kubw'iki gikorwa cy'indashyikirwa yakoze. Murakoze, nitwa Mukankuto Catherine, nkandi umuyobozi w'umudugudu wa Rugasa. Turabashimiye kubw'igikorwa mwakoze cyo kuza gusura uyu muryango. Uyu muryango ni umubyeyi urera abana barindwi nk'uko mubivuze, ariko abasha gukora uko imbaraga ze zingana. Turabashimiye ko mwaje kumwunganira mu mibereho ya buri munsi agira. Mudushimire n'abatabashije kuhagera, kandi Imana ibahe umugisha igikorwa mwakoze. Murakoze. Uyu mubyeyi wafashijwe yashimiye byimazeyo abitanze bose ndetse n'abatarabashije kuhaboneka. Ndashimira uyu muryango kuba waratekerejeho umuryango ungana gutya ntawuzi. Ni ukuri ndawushimira igikorwa yatekereje ko ari cyiza cyane. Ndawushimira ko kandi namwe nkabashimira mwebwe mwabashije kuhagera, n'abatahageze ndabashimira ko nabo Imana izabibashobozamo bakahagera nk'uko bari babiteguye. Umwaka wa 2017 usize Precision TV ikoze igikorwa cyo gufasha umwe mu batishoboye. Gusa si birangiriye, kuko hari n'ibindi bikorwa bigari byo gufasha iri gutegura. Mbo ibikorwa byo birakomeje, ntabwo ari hariya duhagarariye Precision TV mu ntego zayo ifite gukomeza isura abatishoboye, cyane cyane harimo abatishoboye nk'uko twabitangiye. Akabamo nanone abantu bari mu bice bitandukanye, twavuga nk'abari mu nkambi z'impunzi, tukaba ari naho tugiye gukomerezaho. Tuzagira turimo dupanga gukora ibindi bikorwa mu gufasha abatishoboye, impunzi se n'abandi batandukanye bashobora kuba batari mu bihe byiza, dore ko turimo dupanga kuzajya gusura n'inkambi ya Gihembe kugira ngo nabo tubasure, turebe ko abana b'abanyeshuri dushobora kubahereza nk'ibikoresho cyangwa se n'ibindi bintu dushobora kubona dushobora gufasha abo bana kugira ngo imyigire yabo igende neza.
bo kubijyanye no kuvuga ngo nugufasha ntago ari ukuvuga ngo tuzafasha abari mu gihugu cy'u Rwanda gusa dufite na gahunda yo gufasha kuko hano muri Amerika hari abantu hari serivisi zitandukanye zikenera ubufasha ari nabwo Precision TV igenda yinjiramo kugira ngo babantu baba bakeneye ubufasha butandukanye burimo kugezwaho serivisi bakeneye cyangwa se bahabwa na leta kugira ngo bazibone ku gihe kandi neza ibyo byose nibyo Precision TV mu mugambi wayo nayo ifite hano muri leta zunze ubumwe za Amerika. Usibye gukomeza kubagezaho amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye, Precision TV izakomeza no gukora ibikorwa by'urukundo bizakomeza kubaka sosiyete muri rusange. Ku kijyanye wenda nibyo wenda abakunzi ba Precision TV cyangwa se aba fans abafana ba Precision TV n'ugukomeza mukadu liking kuri YouTube channel yacu kandi mukadukunda tubafite ibintu byiza kandi byinshi kandi natwe turabakunda niyo mpamvu tubateguriye ibintu byinshi tubafitiye ibintu byinshi cyane rwose kandi bizubaka sosiyete kugira ngo abantu dukomeze tuzamurane kandi dukomeze tugire ubumwe ndetse n'urukundo. Murakoze cyane. Precision TV ifite abakunzi kuri buri mugabane ugize isi, ikaba ifite icyicaro muri Amerika. Ubu ibikorwa byo gufasha ikaba yarabitangiriye mu Rwanda ku mugabane wa Afrika, ariko izakomeza gukorana n'abambasaderi bayo aho bari hose ku isi. Niyo Nkuru Eric, Precision TV, i Kigali.